nasso você para o sanze. Uba sanzara kiri zambuzu ya mahoro imume koyu kundira kundira mbabambe umubano ubano. Charuta gufatanya hakuri bambe mumubano abantu mumubano abantu turashimye mwese abahisemo kumva radio inyo uyu munsi tumenyesha ko radio inyo tatu yumvikana kuri shortwave ku murongo w'ibihumbi 17,500 kilohertz muri bande ya 16 ikaba yumvikana mu Rwanda guhera saa 12 kugeza saa moya z'umugoroba buri ku wa gatandatu. Radio inyo tatu yumvikana kuri internet ku murandasi wa www.radioinyo3.com. Nanone radio inyo tatu yumvikana ku mirongo ya telefoni ikurikira mu Bwongereza ni +44 033 00 10 98 98. Muri umurongo wo muri Amerika ni +1 72 32 82 97. Iyi mirongo iyo uyitelefonyeho uri muri Amerika, muri Canada, mu Bwongereza, mu Faransa no mu Bubiligi, nta mafaranga wishyura wumva radio inyo butatu ku busa, kandi ntago bisaba ko telefoni yawe iba iriho internet. Bisaba gusa kuba ufite telefoni uri muri ibyo bihugu, telefona kuri iyi mirongo ukumva radio inyo butatu ntacyo wishyuye. Nanone iyi mirongo ishobora gutelefonwa n'abantu bari hirya no hino ku isi ariko ho bakishyura. Tubutse bumva radio inyo butatu yuko ikiganiro cy'uyu munsi mwateganyirije gifite insanganyamatsiko igira iti nk'uko radio BBC nk'uko radio BBC yagushije mu ryacu Perezida Paul Kagame ntiyahagaritse genocide ahubwo yarayitangije. Abatumirwa muri ikiganiro ni Bwana Pascal Karinganire, umuhuzabikorwa w'umuryango ushinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu OPDJ ukorera muri Amerika. Nanone umutumirwa wa kabiri ni Bwana Joseph Mutarambirwa, akaba ari umuyobozi mukuru w'ihuriro ry'inyabutatu RPRK. Umutumirwa wa gatatu akaba ari Professor Dr. Charles Kambanda uba muri Amerika, akaba ari umwavoka ndetse akaba anigisha amategeko muri za kaminuza zo muri Amerika. Ushobora gusuhuza umva radio nyanza tugana Pascal Karinganire. Murakoze Bwana Jackson Munyeragwe kuba mwanumye muri iki kiganiro. Ubwo reka ntangire suhuza abatwumva hirya no hino. Mukomere mwese, nitwa Karinganire Pascal, ngahamagarariye umuryango nk'uko Jackson amaze kwivuga, umuryango uharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu ufite icyicaro hano muri Etats Unis. Tukaba dukorera hose muri Afurika, cyane cyane ibiyaga bigari, mu Burayi no hirya no hino aho abanyarwanda bahura n'ibibazo hose. Kandi uyu muryango ukaba cyane cyane uburanira abantu bafite ibibazo biterwa n'ubucamanza bagerekwaho cyane cyane n'ubutegetsi bwo mu Rwanda hirya no hino, ukita cyane ku mpunzi aho ziri hose. Murakoze cyane muvandimwe Karinganire. Nk'uko twabisobanuye abumva radio inyo butatu, insanganyamatsiko y'uyu munsi iragira iti nk'uko radio BBC yagushije mu ryacu, Perezida Paul Kagame ntiyahagaritse genocide ahubwo yarayitangije. Bwana Pascal Karinganire, niki iriya documentary yasohotse kuri BBC igatesha Leta y'u Rwanda umutwe, aho bagaragaje neza ubuhamya bw'abantu bari ibyegera bya Perezida Kagame barimo nka generali
Kayumba Nyamwasa barimo numu mbasirikare bayendaga Perezida Kagame wa hafi uzwi cyane nka Lietona Aloys Ruyenzi n'abandi batandukanye bemeje neza ko iraswa rya Perezida Kagame iraswa rya Perezida Habyarimana Mbabarire ryakozwe na Perezida Kagame ari watanze amabwiriza ari wateguye umugambi mubisha ndetse binagaragaza yu aho General Kayumba yaje no kuvuga ati igikorwa Perezida Kagame yakoze cyo kurasa indege ya Perezida Habyarimana cyabaye nko gufata umwambi ukawucana ukawushyira mu bwatsi bwumye yuko bugomba guhita bushya bivuze yuko rero Kayumba yemeje ku mugaragaro yuko Perezida Kagame ari we warashe indege ya Perezida Habyarimana akanakongeza genocide cyangwa se akanayitangiza abanyarwanda bagashira ntago uri buvuge kuri icyo gusa ko turi bunagusabe ko ufata n'undi mwanya ugasubiza inyandiko umuryango wita ko ngo uvugira bacitse ku icumu mu Rwanda witwa Ibuka wasohoye inyandiko wandikira ubuyobozi bwa BBC abusaba yuko burekeraho kunyuzaho iyo video niyo documentary kuri radio BBC kugira ngo isi idakomeza kumenya ukuri ku ruhare rwa Perezida Kagame na FPR muri genocide yakorewe abatutsi no mu bwicanyi ndengakamere bwakorewe abahutu mu Rwanda hagati ya 1994 niki ushobora kubivugaho bwana Pascal Karinganire. Ya murakoze cyane, cyo ni ikibazo cyiza kandi ikibazo kirimo kivugwaho cyane muri iki gihe tugezemo. Iyi documentaire yasohotse mu cyumweru gishize kuri BBC yatangaje abantu benshi cyane, ibabaza n'abandi benshi cyane. Mu by'ukuri iriya documentaire iravuga neza ku byerekeye amarorerwa twahuye nayo muri kiriya gihugu, imbarutso yayo. Aba bagabo basobanura kiriya kibazo ko kiri n'abagabo twese tuzi neza ko babizi. Ya murakoze bwana Jackson, iki kibazo ni ikibazo cyiza cyane rwose kandi ikibazo kigezweho muri iki gihe. Iriya documentaire BBC yasohoye yaje ishimisha abantu benshi, yaje ishimisha abantu benshi kubera ukuri kuyikubiyemo, ariko kandi nanone abavugwamo barababara kubera ko batifuza ko ukuri kujya hagaragara. Iriya documentaire yasohotse isohowe n'abanyamakuru bakurikije ubuhanga mu itangazamakuru, ntabwo ari ibintu bapapiriye. Ni documentaire yabajyanye hirya no hino babaza abantu b'ingeri zose muri kiriya gihugu, hanze, abahanga bakoze ku gihugu, abantu babaye muri buriya butegetsi, bega bageze no mu myanya myinshi iri mu gihugu, bagera kuri hariya berekanira donc naivuga ngo iki berekanira uduhanga sinzi uko bahita inzibutso urwibutso, aho hose bageramo babajije abantu bose bishoboka, ariko gusa ahubwo nuko perezida w'igihugu we yanze kugira ngo bavugane. Maze rero iriya documentaire yasohoye ukuri cyane cyane ku byateye genocide tuzi yatubayeho mu Rwanda, aho amahanga n'ibihugu byinshi byari bize ko genocide yateguwe n'ubutegetsi bwa Habyarimana, ariko noneho birajya hagaragara ko ari Kagame wayiteje kubera imbarutso yayishyizemo nk'uko umugabo Kayumba abivuga abisobanura. Maze rero ikintu nakongeraho ni uko kwiha kuvuga ngo iriya documentaire ntabwo ikurikije ubuhanga bujyanye n'itangazamakuru, abayivuga barabeshya. Abatangaza biriya bose ni abantu babanye na Kagame kuva intambara igitangira cyangwa se igitegurwa yo gutera u Rwanda. Umuntu urimo cyane cyane navuga nk'umuntu witwa Kayumba yari umuyobozi mukuru mu gisirikare, ku buryo yari afite umwanya umwemerera kumenya ibyo Kagame atekereza gukora kuri iriya ntambara. Undi muntu wa kabiri ni umuntu witwa Rudasingwa Theogene, yabaye umunyamabanga wa FPR
intambara igitangira noneho aza no kuba umukozi mukuru kwa Kagame donc afite umwanya umwemerera kumenya ibikorwa muri FPR umwanya umwemerera kumva ibitegurwa n'uburyo bwose Kagame yakeraga mu bikorwa kugira ngo azatsindire intambara afata ubutegetsi abo ni abantu rero tudashobora kuvuga ngo barabeshye noneho abandi nabo babeterevonye muri iriya documentaire harimo nk'umugabo witwa Ruyenzi Aloys yabaye umwesikote wa Kagame nawe ufite umwanya rwose wo kuba yarakurikiranye biriya bintu kubera ko iri kumwe na Kagame kwiga kuvuga rero ngo bari abantu barabeshya sinzi abayivuga ko aho baba babihereye niba barusha bari abagabo kugera kwa Kagame neza maze rero ngira ngo kubyerekeye iriya documentaire ikintu cyadushimije ni uko yasohoye ukuri kubyerekeye gutangiza genocide ikabishyira hanze ikabivuga ikavuga uruhare rwa Kagame n'abayoboke be abamwegereye noneho ikintu cyatangaje gusa ni uko mu by'ukuri biriya bintu bishyizwe hanze noneho n'abantu babizi neza nubwo abanyarwanda bwose bari bazi biriya byose bikubiyemo ariko ntabwo byari biturutse mu muntu w'umuntu wari wegereye Kagame nk'uriye ikindi cyadushimije ni uko iriya documentaire yateguwe na BBC kandi BBC akaba ari nayo burya muri za 1994 yari hariya ikora amafoto itanga amafoto yerekana ibibera mu Rwanda ni ukuvuga ko BBC ifite historique kuri biriya bintu bya genocide yabaye mu Rwanda biriya rero ni igikorwa cyiza cyane ku banyarwanda ni igikorwa cyiza cyane kandi ni igikorwa kigaragaza ko ukuri muri iki gihe gutangiye gusobanuka gutangiye kujya hanze kukagaragaza ibyakomeje guhera mu tubati ibyakomeje guhishwahishwa na FPR ngarutse rero ku kibazo cy'abashaka noneho kuvuga ko iriya documentaire ariyo kuyobya abanyarwanda ahubwo igaha uruhare abahakana jenoside ubwo ndashaka kuvuga ibuka n'ibaruwa yayo iherutse gusohora ejo bundi yandikira diregiteri wa BBC mu by'ukuri iriya baruwa yatubabaje cyane muri PDR yaratubabaje kandi yabaje n'abanyarwanda benshi cyane kuko mu by'ukuri kuvugisha ukuri nibyo bituma abanyarwanda bashobora gutekereza ukuntu bazishyira hamwe ukuntu bazabasha kwiyunga niba rero muri iki gihe ibuka ari nawo muryango wegamiye ku butegetsi ikomeza kuvuga ko biriya ari ukubeshya igakomeza guhakana ukuri kwakomeje gutangazwa kuva kera ukuri kwakomeje kujya hanze mu nkiko abanyamakuru babitangaza abashakashatsi babitangaza abandi bakomeza kuvuga ngo biriya bintu ntabwo ari byo ngo ahubwo ni ukuhakana jenoside mu by'ukuri bariya abantu bagombye kwemera ko ukuri kuvugwa kujya hanze ahubwo bagahagurukira inzira y'ibiganiro tukareba ukuntu abanyarwanda babana neza muri kiriya gihugu ibi ntabwo ari ubwa mbere biba ibuka ikomeje kujya irwanya amakuru irwanya ibitangajwe ku muntu wese uvuze ko FPR yaba yaragize uruhare muri ya jenoside kandi ari ibintu bizwi biratangazwa n'abayibayemo biratangazwa n'abagizemo uruhare biratangazwa n'ababibonye mu by'ukuri ngewe nibaza nti umunsi abanyarwanda bazamutse bakavugira hamwe bizagenda bite abarokotse dukomeza kuvuga ngo abarokotse kandi ngo bariya abantu ngo nibo bavugira bahagarariye birirwa barira ku maradiyo bavuga bati Kagame ni we watwiciye abacu abarokotse bakomeza kuvuga bati twihagarariye ku byabereye ku bagogwe abagogwe bati twembi turi mu bantu bohereje kubica
cyangwa se abandi bati twembi twaragiye ariko turatoroka nk'ubu ngiye ubwanjye nzi umwana waturutse rwose ntabwo kiri umwana icyo gihe waturutse bamwohereje muri iyo groupe yo kujya kwica abagogwe arihisha na n'ubu ntabwo yigaragaza kugeza kuri uyu munota abantu nk'abo ngabo barahari umunsi abagogwe bazamutse bakavuga bati twembi gukomeza guhishira aya marorerwa yanyu twe turabyanze bizagenda bite umunsi abarukutse bazavuga bati twembi twari mu mwatwiciye iki gihe n'iki gihe n'iki bizagenda bite Kagame rero yagombye guhaguruka n'abamufasha be na ibuka iriya akomeza kuvugisha bakavuga batahubwa ibintu aho kugira ngo dukomeze kubika iki kibyimba ahubwo mureke twicare n'abantu turebe uko twabirangiza atongeye kumeneka amaraso ok mu minota mu munota mu munota umwe gusa bwana Pascal Karinganire wabwira iki abanyarwanda ku miterere ya ibuka ese ibuka ifite ni organisation umuntu yavuga ko yigenga ku buryo yarashinzwe ku buryo bwigenga idakorerwamo na leta idakorerwamo na Kagame idakorerwamo niki wasesengura abantu kuri ibuka ese ihagarariye abacika cumu koko nkuko ibivuga cyangwa ihagarariye inyungu z'abategetsi ya nibyo donke icyo ni ikibazo cyiza ibuka ni umuryango amfite washyizweho na guverinoma ni guverinoma ikorera muri umuryango wa ibuka guverinoma yakoresheje ibuka kugira ngo igiye ivugira ibintu nk'ibyo iyo itaratangaza ibuka yatangiye nyuma gato y'intambara muri 1994 ihuza abarokotse ariko ibintu yatangiye ikoreramo kandi ikora twakomeje kubyamagana kuva kera yatangiye ndamoro ihuza abantu ikigisha ishyiraho amatsinda yo kwigisha abantu barokotse kujya bahimba ibirego bakabeshyira umuntu wese uhungutse cyane cyane abahutu bahungukaga ngo barebe ukuntu bakuraho utwabo ati mwabaye imfubyi nimujye mufata bariya bantu mubashinje ahasigaye turebe ikintu kidatunga abo bana banyu ibyo barabikora abantu benshi bashyira muri za gereza abenshi bakagwamo ibintu nk'ibyo turabikurikirana n'ubu kandi bigikorwa mu manza nyinshi dukomeza kuburana hano hanze na n'ubu ni ibirego nk'ibyo ngibyo bagenda bahimba kanaka hariya bangamiye ubutegetsi reka tumukubite hasi kanaka hariya afite umutungo ahangaha abantu bifuza bakamushyiraho ibirego bagakubita hariya mu by'ukuri abakoze jenoside barahari ayikorera na majorite y'abantu nabo ibuka yagiye ibeshyirana n'ubu ayo masitasiyo yo gushyiraho ibirego bariga abantu amafuti babeshyira iracyariho ndagira ngo ngushimire nagira ngo ushimire urakoze cyane muvandimwe Pascal Karinganire ndibaza ko abanyarwanda ibyo basobanuriye ari cyo bakuyemo burya ngo abwirwa benshi akumva bene yo nk'uko rero byari byateganyijwe ntabwo mu by'ukuri dushobora gukomeza tutavuze cyane kuri documentary cyangwa se kuri ya video yateguwe na BBC igatangazwa kuri BBC yarateguwe n'umunyamakuru wa BBC uzwi ku izina rya Jane Corbin yakoze akazi keza ko gufasha abanyarwanda kumenya amakuru abanyarwanda byitwa ko batari bazi ariko mu by'ukuri radio inyabutatu yabibabwiye inshuro nyinshi abasirikare benshi bahoze mu ngabo z'u Rwanda twarafatanyije kenshi dutanga ubuhamya kuri radio inyabutatu tuvuga ibintu byinshi n'ibyo n'ibitaravuzwe muri ya documentary iho ry'inyabutatu RPRK hamwe n'abarigize ryifashishije itumanaho ryaryo radio inyabutatu twavuganye n'abasiki batandukanye bose nanjye ndimo tubibutse ko jye ubwanjye nari mbasirikare barindaga Perezida Kagame jye ubwanjye ndi mu bantu batanze ubuhamya ku iraswa rya Perezida Habyarimana tugaragaza n'igihe misile zashyiriwe ku mamodoka mu ruganda rw'icyayi rwo ku murindi wa Byumba azikinjizwa mu modoka yaraguye i Kigali akasubizayo n'abarashi bazo aribo majoro ubu ariko icyo gihe yari Lieutenant Frank Nziza ariwe warashe misile ya kabiri hamwe na Kaporali Bizimana Eric warashe misile ya mbere
akaba icyo gihe yari kapulari ariko abantu bose tuvuze bakoze igikorwa batumwe na Perezida Kagame bari abasirikare barindaga Perezida Kagame ndetse na n'ubu baba mu cyo bita Republican Guard bari basirikare barinda Kagame uwo Franka Nziza aracyabaho aba kukimihurura muri Kanjepe so cyo dushaka kuvuga hano nuko muri iriya documentary yasohowe na BBC mu byukuri nta kintu na kimwe cyavuzwemo kitari cyo nk'urugero General Kayumba Nyamwasa yatanze urugero rwiza cyane avuga ati Perezida Kagame yatanze amabwiriza yo kurasa indege ya Perezida Habyarimana iraraswa ariko byabaye nko gukongeza ibyatsi byumye ubitayemo umuriro ni ukuvuga ngo ntushobora gukongeza ibyatsi byumye ngo byo kutagurumana twabivuze kenshi ku ya Dinyabutatu ko Perezida Kagame yarashe iriya ndege ya Perezida Habyarimana abibujijwe kenshi n'ibyegera bye yabujijwe kenshi kurasa iriya ndege bamwereka yuko umwuka mubi wari mu gihugu batewe n'intambara yo muri za 90 twari turimo twe twatangije abanyapolitiki bari mu gihugu imbere bagaragarizaga abanyarwanda ko ari abatutsi bateye baje kwambura ubutegetsi abahutu abereka yuko ikibazo n'umwanzi w'u Rwanda ari abatutsi bityo abatutsi bari mu gihugu imbere amakiriro bari basigaranye yari amasezerano ya Arusha yo Perezida Kagame yarenzeho akarasa indege ya Habyarimana kugira ngo yifatire ubutegetsi ibi byose Perezida Kagame yabikoze azi neza yuko ikizakurikiraho ari ukwica abatutsi bari mu gihugu imbere dore ko yari yarabiraritswe inshuro nyinshi bivuze yuko abatutsi bari mu gihugu bari bazi ko bakize barokotse igihe amasezerano ya Arusha yasinywaga n'impande zombi yaba leta ya Habyarimana yaba na n'inyeshyamba z'inkotanyi by'ubwanjye nayo nibereyemo icyo dushaka kuvuga ni uko Perezida Kagame mu by'ukuri ntabwo yagarukiye kukurasa Perezida Habyarimana gusa twatanze ubuhamya bukomeye butandukanye bwatanzwe n'abasirikare batandukanye abasirikare ndetse bari babaye mabatayo atandukanye ibikorwa bitandukanye byagiye biberamo basirikare batanze ubuhamya bw'ukuntu ingabo zitandukanye za FPR zagiye zoherezwa gucengera mu nterahamwe zigafatanya n'interahamwe kwica abatutsi zatije umurindi interahamwe zicaga abatutsi kugira ngo interahamwe zitadohoka ku gikorwa kibisha cyo gutsembatsemba abatutsi bari mu gihugu imbere ibi ngibi ntabwo byagaragajwe muri iyo documentary ya BBC ariko turateganya ko mu gihe kitari cya kure nabyo bizagera kuri urwo rwego bimenyekane yewe hatangajwe amazina atandukanye y'abasirikare bari mu nkotanyi bagize uruhare boherejwe ndetse na Perezida Kagame kujya gufatanya n'interahamwe kwica abatutsi ntabwo byarangiriye aho nanone twatanze ubuhamya ndetse n'abasirikare batandukanye batari bake babihagazeho ubwabo bw'ukuntu ubuhamya bw'ukuntu Perezida Kagame yarashe abasirikare batandukanye b'inkotanyi abaziza abarasa imbere y'abandi byitwaga firing squad akabarasa abaziza ko ngo bagiye gutabara abatutsi bishwaga n'interahamwe batandukiriye inshingano nyamukuru yari yabahaye yo gufata ibigo byose bya gisirikare byarimo ingabo zitwaga X-File arizo zitwaga mu izina ry'ikinyarwanda bazitaga inzirabwoba bityo abo basirikare rwose twanabibutse inshuro nyinshi n'ubu turacyabibuka
bazize igikorwa cy'ubutwari cyo gutabara abatutsi baza kuraswa imbere y'abandi babereka yuko inshingano yo gutabara abatutsi itari mu nshingano zabo ahubwo inshingano yabo yari yo kwigarurira udusozi dutandukanye tw'u Rwanda kugira ngo Perezida Kagame asingire ubutegetsi. Aha niho dushingiye tuvuga tuti Perezida Kagame yakoresheje amaraso y'abatutsi bari mu gihugu nk'ikiraro cyo kugira ngo asingire ubutegetsi. Ntabwo rero muri documentary ya BBC mu byukuri yasohotse ntabwo ubuhamya nk'ubwo bwagaragayemo, nyamara ababutanga nagahirye ni ukuvuga ngo ababihagazeho bazi amazina atandukanye y'abasirikare batandukanye b'inkotanyi boherejwe mu nterahamwe gufatanya nazo kwica abatutsi ni benshi, ntiyago byagaragajwe muri documentary. Abasirikare benshi bafite ubuhamya kandi barahe baba ofisiye b'abasirikare bato bafite ubuhamya bw'abasirikare batandukanye n'igihe biciwe naho bagiye bicirwa bazira gutabara abatutsi bicwaga mu gihugu imbere. Ibyo nabyo ntago byagaragajwe muri documentary yatangajwe na BBC, bityo hakaba hari amakuru y'ingenzi menshi BBC itagaragaje. Hari ubuhamya bwinshi nanone bw'abasirikare batandukanye bahoze mu nkotanyi nanjye ndimo bagaragaza ubwicanyi ndengakamere bwakorewe abahutu bukorwa n'inkotanyi bakicwa mu ruvu bakicwa ruvunganzoka bagambwa mu byobo rusange ndetse bakabaricwaga kenshi bahamagajwe mu manama cyangwa se babijeje yuko hari abagiye guhabwa ibyo kurya bakahamagara amago yabo. Ingero nyinshi zaratanzwe: abiciwe za Byumba, abiciwe Kamarashavu, abiciwe i Butare, Igitarama, mu Ruhengeri, ku Gisenyi n'ahandi hose mu mashuri atandukanye n'ahantu hatandukanye bakabaricwaga hakoreshejwe amasasu, ubufuni no kubatera ibyuma. Bakaba barashingwa mu byobo rusange mu by'ukuri kikaba cyari igikorwa cy'urukoza soni, hatibagiwe nanone ubuhamya bw'abasirikare batandukanye b'inkotanyi batanga banatanze kuri radiyo Nyabutatu bagaragaza ukuntu bamwe mu bantu bicwaga iyo bahamagazaga ayo manama kugira ngo abahutu bicwe nuko n'abatutsi bamanikaga amaboko bakavuga ngo tuve turi abatutsi nimutwice, kuko babaga bazi ko inkotanyi zihamagaje inama yo kugira ngo hicwe abahutu. Abo batutsi ntabwo inkotanyi zatumaga bahonoka, nibo zaheragaho kwica nubanza kwicwa kugira ngo n'abahutu bateguwe bo kwicwa babone yuko badashobora guhonoka. Yewe hari na benshi batanze ubuhamya mu bahutu bari mu bahamagazwa muri ayo manama bagaragaza uburyo bacitse ku icumu, bagaragaza n'inkovu z'ibyuma batewe zaba ziri mu dutuza cyangwa se mu mugongo n'ahandi ibintu nk'ibyo. Ni mu rwego rero iyi documentary ya BBC yashyize ukuri ahagaragara, twarayishimye cyane nk'iyo ry'Inyabutatu RPRK. Ariko ku rundi ruhande hari amakuru menshi y'ingenzi y'uruhare rwa Perezida Kagame na FPR muri jenoside yakorewe abatutsi no mu bwice ndengakamere bwakorewe abahutu, haba mu Rwanda haba no muri Congo, bitigeze bigaragazwa muri iriya documentary. Hanyuma urwego nagira ngo ngireho iyo observation ntoya natanga, nkaba nsaba Bwana Joseph Mutarambirwa kuba wagira icyo utangariza Abanyarwanda kuri iyi documentary, kuko ndagira nkurubutse kw'insanganyamatsiko yacu uyu munsi igira iti nk'uko BBC yagushije mu ryacu Perezida Paul Kagame ntiyahagaritse jenoside, ahubwo yarayitangije. Niki Bwana Joseph Mutarambirwa? Twibutse abumva radio Inyabutatu ko ibi byose byo Perezida Kagame yakoreye, aya mahirwe yose Perezida Kagame yakoreye igihugu cyacu yayakoze azi neza yuko nta muntu we wagombaga kuyagwamo. Urugero, igihe yarasaga indege ya Perezida Habyarimana yarazi neza yuko ikigomba kurikira ari gupfa kw'abatutsi bose bari mu gihugu, dore ko kuri Perezida Paul Kagame icyo gihe ndetse na n'ubu ntabwo yatandukanyaga abatutsi bari mu gihugu n'abahutu bari imbere mu gihugu, kuko benshi bemeza ko yajyaga avuga ati
niba se barabatutsi kucyo batahunganye natwe muri 59 bityo rero bikaba byaratumye arasa indege ya Perezida Habyarimana bagashira ku icumu ariko nyamara yarazi neza yuko ntawe wagomba kugwa muri iyo genocide cyangwa se muri ubwo bwicanyi ndengakamere ni urugero nuko yaba nyina ntabwo yari mu Rwanda babashiki be ntabwo bari mu Rwanda abavandimwe be bose ba hafi ntabwo bari mu Rwanda bityo iki gikorwa cy'urukoza soni akaba yaragikoze agamije kugira ngo yisingire ubutegetsi atitaye ku mivu y'amaraso yagombaga gutemba nyuma y'igikorwa cyo kurasa indege ya Perezida Habyarimana ubwo rero niyo mpamvu tuvuga tuti abafite abateze igikorwa icyo cyose kiza kizatura kuri Perezida Kagame ku Banyarwanda amaso azahera mu kirere niko tukabivuga tubibutse yuko twongeye tubishimangire ajya kurasa indege ya Perezida Habyarimana yabanje kureba ko ntawe wagomba kugwa muri ubwo bwicanyi baba bana be yaba nyina baba vandimwe be nta numwe wari mu gihugu bose bari bibereye hanze y'igihugu ni nayo mpamvu atatinya gutanga n'amabwiriza igihe cyishwa ry'abapadiri ry'abapadiri bigakurazo ko n'agahungu kitwa Sheja kana kagatutsi kari kice ku biro by'umupadiri yategetse ko ariko abanza guheraho kugira ngo katazavuga ibyo kabonye barakishe ngizo muwe rero ibuka ishingiraho ivuga iti abavuga amabi ya Perezida Kagame na apfobya genocide mu byukuri yabivuze neza umuvandimwe Karinganire kandi ndibaza ko kire ku Munyarwanda udashaka kureba ibuka ntage yagariye abacika cyuma ahubwo ihagarariye inyungu za Perezida Kagame na FPR no twashinge tuvuga tuti nta n'umuntu ujyuba umuyobozi wa ibuka atari inkora mutima atari umukada wa FPR adashyizweho na Perezida Kagame mu buryo bw'ibanga amatora ya ibuka akamuribwa nyirarureshwa ariko ugomba kujya kuyobora ibuka agomba kuba ari umunyamuryango wa FPR agomba kuyobora ibuka ku nyungu za FPR ntabwo ari ku nyungu z'abacika cumu nkuko ntacyo byabwiye Perezida Kagame kugira ngo iyo kurasa indege ya Perezida Habyarimana kubera ko yari azi neza amaraso y'abatutsi yagomba kumeneka ni nako n'ubu ntacyo bimubwiye gufasha abacika cumu bacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda n'ubwicanyi ndengakamere bwakorewe abahutu mu Rwanda kuba bamenya ukuri ibuka ikomeza ibirwanya ku nyungu za Perezida Kagame na FPR ntago ari ku nyungu z'abacika cumu mu Rwanda icyo ngicyo gishobora kugira icyo wenda nabivugaho nkaba ngiye ngo nsebwa na Joseph Mutarambirwa ko nawe niba ko nawe yagira icyo abwira abumva radio Inyabutatu ariko nanibutsa abumva radio Inyabutatu ko umuyobozi w'iho ry'Inyabutatu RPRK mukuru ubu ni bwana Yozefu Mutarambirwa akaba ari we iyo tugiye muri icyo cyita hierarchy ni we chairman w'ihuriro ry'Inyabutatu RPRK bwana Yozefu Mutarambirwa wagira icyo ugeza kumva ry'Inyabutatu icyo navuga kandi twicara dushimangira nuko nta ugomba guhishira ikibi mu gihe ikibi gihishiriwe kirakomeza kigatutumba kikamera nabi noneho na bene kugihishira nabo kikazabahitana kuko ni kibi ntabwo gishobora kubyara icyiza ariyo marorerwa rero yabaye mu Rwanda wayavuze neza cyane wongera uyasubiramo uvuga ukuntu byatangiye uvuga ukuntu byagenze uvuga uruhare Paul Kagame abifitemo ubwo rero iyo tubirebye tugasanga ibyiza ari uko twazana sisitemu nziza ibintu rwose tukabikubura tukongera tugatangira bundi bushya ariko si no gutangira kuko sisitemu uko twarabirebye dusanga ari Kagame ari Sindikubwabo ari ba Habyarimana ari ba Kayibanda ibyo byose ni ubutegetsi bubi
uri muri sistemu mbi bizana ibintu by'ivanguramoko ibintu by'inzangano ibintu byose binuka ku buryo nk'uko umusenyeri Desmond Tutu wari muri apartheid arirwanya cyane bagize abarangaza batese indi apartheid turebe ukuntu twayisukura tuyuhagire ngenda turebe ukuntu twayigira neza ariko ikomeze aravuga ati apartheid ni mbi cyane ntabwo isukurwa igomba gusenywa ikavanwaho hakaza indi mitegekere mishya natwe rero turareba ibintu twigaraguramo tukareba ukuntu byatangiye muri za 59 rimwe na mbere yaho ku rucunshu ngende banasubira n'inyuma ugasanga n'izo ntambara n'iki ibintu byo kumena amaraso y'abanyarwanda tukavuga tuti umuti waboneka ute umuti uzaturuka hehe twahera hehe icyangombwa rero ni ukureba ukuntu twazana sisitemu nziza noneho tukasubira mu mateka y'u Rwanda tugasanga hari abantu muri 59 basaga nk'aho bawukojezeho imitwe y'intoki bavuga bati reka dushyireho umwami w'icyubahiro gusa abanyarwanda baba aribo bitegeka mu gihugu cyabo bashyiraho amategeko bumva abamereye neza amategeko bibonamo noneho haza uhaye amashami atatu igihugu kigende gutyo ibyo twasanze rwose ari ibintu hari abanyarwanda bari babitekereje ahubwo urebye amashyaka yose y'abahutu n'abatutsi yari yabyumvikanyeho rwose barabyemera bati hagomba kubaho ubwami bugendera ku itegeko nshinga nk'uko mu Bubiligi byari bimeze ababiligi nibo bari bakoronizaga u Rwanda abanyarwanda babonaga Ububiligi bumerewe neza ubundi bakabana nabo abenshi bari baragiye no muri Uganda bazi ko Uganda itegekwa n'Abongereza kandi ko n'Abongereza nabo bafite umwami abajyaga muri Tanzania nabo basangaga ari uko iyo bajyaga mu Burundi basangaga nabo Abarundi bategekwa n'Ababiligi bajya muri Congo bagasanga barategekwa n'Ababiligi urumva rero bari bakikijwe n'ibihugu bitegekwa n'abami kandi nabo ubwabo bari mu gihugu gitegekwa n'abami nabo bakavuga bati reka dukomeze ubwami nka buriya budukikije buturimo bwo mu Bubiligi bwo mu Bwongereza ibintu bizagenda gutyo ariko bigeze ahantu wa muvumu wo kuba mu butegetsi bubi ibintu biragenda birakwama uba bashyize hariya mu bwami hamwe n'abiru be n'abandi bashyigikiye za Karinga ibyo bintu barabyanga babyanze rero b'abanyarwanda b'abahutu n'abatutsi bari bumbiriye muri aya mashyaka nibwo bari mu by'ukundi ukuntu babigenza bajya muri repubulika none repubulika imeze nabi kurusha iriya apartheid uko Desmond Tutu yayivugaga avuga ati ni ikintu kidakosorwa ntakwirwa ujya ari guta igihe uyiwuhagira apartheid ni mbi ni ukuyisenya rwose ikavaho burundu hakaza ubundi butegetsi bushyashya ibi rero mu ihuriro ryacu ry'inyabutatu RPRK ibyo dushaka kugira ngo dukomereze aho abanyarwanda bari bagiye umwami aho umuntu w'icyubahiro gusa ubundi abanyarwanda bitegeke uko babyumva ariko nanone tukongeraho na kandi tuvuga duti nta guhishira ikibi abanyarwanda bagomba guhinduka abantu beza bakagira umutima wa kimuntu bagakunda kuvugisha ukuri ukuri rwose tukagushyigikira kuko niko gushya ntikuzimangane ukanyura mu ziko rwose kukavamo kwimaranye ntacyo kwabaye rero niko dushaka kwihambiraho ko abanyarwanda bagomba kugira indangagaciro nziza abanyarwanda beza babaho bakunda abahutu n'abatutsi abanyarwanda rwose bagira iseseme nibabonye umuntu uhohoterwa azira ubusa bamugirikanye ibyaha atakuze atigeze anatekereza atigeze anarota mu nzozi ze abo banyarwanda bariho abo banyarwanda rero nibo dukeneye ubu abanyarwanda ni miliyoni zirenga 10 ko takwemera gutegekwa n'umuntu werekanye ko yakarabye amaraso y'abanyarwanda kandi agikomeza kuyakaraba kandi tuzi ko hari abanyarwanda beza babishoboye
twibonamo bashobora kutimira intangarugero munsi bakatuyobora neza. Mu gihe rero tukirwana n'ibyo byose nuko tubwira Abanyarwanda tuti dore uko ibintu byagenze nabi, reka turime andi mateka mashya, utangire sisitemu nziza, kuko sisitemu niyo igomba guhinduka. Nawe nuhindura abategetsi bakiri muri sisitemu mbi igendera ku butegetsi bubi buri mu inzangano, ibintu by'ivanguramoko urumva ko ntaho tujya. Ese nibyo ukareba nk'iriya biguka Bwana Jackson yavugaga, Bwana Jackson Munyarwa yavugaga, abo bantu ni abacikacumu. Niba bavugira abacikacumu n'abacikacumu ukora ku buryo ibyo bintu bitazagaruka mu Rwanda, ugakora uko ushoboye uwo muriro unyuzemo ukavuga uti sinshaka ko hari undi munyarwanda uzawunyuramo. Muri icyo gihe rero tugwaye ikaze Bwana Kambanda kuri radio Inyabutatu, twibutsa muri radio Inyabutatu ko Professor Dr. Charles Kambanda ari umunyamategeko, akaba yigisha muri kaminuza yo muri Amerika. Ariko tukaba dusaba yuko muri make yibwira muri radio Inyabutatu, akagira n'icyo avuga kuri documentary yasohotse kuri BBC ejo bundi, iyo yagaragazaga uruhare rwa Perezida Paul Kagame mu kurasa indege ya Perezida Habyarimana iyo yabaye imbarutso ya Jenoside n'ubwicanyi ndengakamere bwabereye mu Rwanda. Turasaba Bwana Kambanda ko agira icyo abivugaho kandi yibwira bumva radio Nyabutatu. Murakoze uko mubivuze Nyarwa Shari Kambanda. Jumarimu nkanabara umwavoka ndahura mu gihugu cya Amerika muri New York State. Nkaba narigishije cyane mu Rwanda nyuma y'iyi ntambara, nigishije hafi imyaka icumi mu Rwanda muri kaminuza y'Ubutare, kaminuza y'Ubutare yes. Nigishije narariya agirango ry'inyuniraka, nigishije muri Uganda za kaminuza zitandukanye, naranahaye igihe cyane nakubangaga kamere ndakazisiya neza. Ikibazo mbajije cya mbere ku birebana n'iyo documentary, cyane cyane uruhare rwa Perezida Kagame muri Jenoside kubera kubantu b'indege. Icyo kintu ushaka abatunga bacumbe neza, Jenoside ntabwo ishobora kubaho mu buryo bw'imbarutso. Iyo hagaragaye ko ubwicanyi runaka bwabaye kubera imbarutso, ibi bubiri ntabwo bwitwa Jenoside, bishobora kwitwa crimes against humanity, cyangwa bikaba ibyaha by'intambara, ariko ntabwo bitwa Jenoside. Sivupure, ikintu gitandukanya Jenoside n'ibindi byaha ni uko biba byateguwe neza. Mwibuke reka mbaho kugira abantu bakunze gukora comparison hagati y'Abayahudi. Abayahudi impamvu tubita Jenoside ni uko byateguwe neza, ubuyobozi bwari buhari bwabiteguye neza, bukanategura abantu, bukanategura ibikoresho, bukanategura n'aho bazicira abantu, bukanategura n'amamodoka yo kubatwara, bukategura ibintu byose. Iyo ubwicanyi bubaye mu buryo bw'imbarutso, ubu bwicanyi ntabwo bushobora kwitwa Jenoside. Sivupure, aho ni nawo avuka ikibazo cy'imanza zo muri Arusha. Abatumva baramenye neza mu rubanza, mu manza ziriya za kera za Arusha zaburanishijwe nabi. Urubanza ruriya rwa Kanyenyezi abantu bakunze kuvuga n'urubanza ruriya rwa Nzerorera n'abandi baburana bakarenga n'abandi, ubushinjacyaha bwasabye urukiko ko rwemeza byanyuma ko ibintu byakoze mu Rwanda ari Jenoside. Urukiko rukavuga ngo
ibintu byakozwe ko jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda na mu bikigiro impaka iyo ni ikosa rikomeye cyane abantu nibo batangira bavuga ngo abishaya barabyemeje ngo noneho ngo bihuje inkombe kuja jenoside kabone n'ubu hari ibindi byemezo bigaragaza ko bitari byo ariko nanone nshaka ko abatumva bamenya ko buriya rukiko uko mwari buze muri kintu buriya rubanza nyuma y'imyaka hafi y'imirongo icumi waje kwivuguruza mu rubanza imanza zina zifuza z'abasirikare urubanza rwa mbere rwa mbere n'urwa gisirikare rwa kabiri urukiko rwakuranishije bariya abagabo bose bari bayoboye igihugu mu buryo bwa gisirikare bose kuko bari bakomeye akanaba ari nabo bari bashinjwa ko gutegura no gukora jenoside hejuru urukiko rwaravuze ngo ibintu byose bakoze muri kiriya gihe ni ibintu bikunze gukorwa ahantu hose mu gihe cy'intambara ni ukuvuga ngo nta kintu gishasha bakoze kigakorwa mu bihe by'intambara urukiko ugasanga ko hari abagabo na hamwe baregwa planification na hamwe bigaragara ko bakoze jenoside bariya abagabo bose bahanaguwe icyaha cya jenoside no kuyiplane panishi na planifikasiyo none uyu wasoma iki cyemezo ukongera ugasoma kiriya cyemezo cya kera byafashe n'urukiko rumwe icyemezo cya kera cya muyo mu rukiko rwa kahinzu aho nababwira ko bigaragara ko urukiko nari uwivuguruje sivupure aho jenoside bavuga hatabaye planifikasiyo ibintu maze kubivuga planifikasiyo ntabwo yanditse muri elements za jenoside ariko kuko icyaha cya jenoside cyubashwe mu buryo bwa definitiyo ako mu kagaragara planifikasiyo ni kimwe n'uko urubanza gufata umukuru ku ngufu ntabwo byanditse nk'uko ufata umukuru ku ngufu agomba kuba atari ikinemba ariko iyo bigaragaye ko umugabo uregwa gufata umugabo mudamu ku ngufu ari ikinemba urubanza rujya rurangira kubera ko nta kinemba gishobora gufata umukuru ku ngufu kuko nta bibaho kirihubwe nta kimwe na jenoside jenoside ni icyaha gikorwa mu buryo bwa sitarakitire ni icyaha kidashobora gukora mu rugo akajagari ni icyaha kidashobora gukora mu buryo bw'imbarutso jenoside ni icyaha kigomba cyarayo planifiye mu gihe bimaze kugaragara ko kumva urubanza arusha na we yarabyemeje ko hatabaye planifikasiyo yabujya bujyanye icyo gihe urubanza rwiza rurangira nta jenoside baho iyo hatabaye planifikasiyo iba ari sudan ushobora kuba umuhanga ubigaragariza ko bishoboka none se dr kambanda nyuma yako iriya documentary itangajwe na BBC uribuka yuko umuryango ibuka ngo uharanira inyungu n'uburenganzira bw'abazize jenoside mu Rwanda wahise wamagana iriya documentary usaba ko ivaho unavuga yuko ari igikorwa cyo gupfobya jenoside niki ushobora kubivugaho mu minota ine gusa isigaye ikindi icyo cyo ntiyagira kumenya cyo urabona impamvu bari abantu bari kurwanya iriya dokumentari nta bari kwa dokumentari abantu jenoside aho dokumentari bigaragaza ko hari izindi mpamvu zishobora kuba zatumye wiyo wicanye bubaho iyo bigaragaye ko hari izindi mpamvu zatumye wiyo wicanye bubaho icyo gihe tuba dukuyemo elema ya specific intent ya jenoside ni ukuvuga ngo ntabwo jenoside ngo ikitwa wari ukitwa jenoside none we mpaka ibuka ahanene ikoreshwa na leta y'i Kigali Kagame yafashe abantu yabafasheho ingwate Kagame azi neza ko abantu baramutse bamenya ibyaha yakoze bikagaragara ko nyine nubwo hariya abantu b'ishyirahamwe bitwa ngo ni ishyirahamwe hariyo n'abantu ba FPR bacengeyemo ibyo bimaze icyo tubivuga icyo gihe n'abantu bagize ku icyo bazahita bavuga bati kumbe ni umugabo wa duwe huye turi gushyigikira niyo mpamvu Kagame ari kurwana ibishoboka byose kugira ngo akamarinda ibindi byaha bye byose bishobora kugaragaza ko buriya bwicanyi ntabwo wamwita ntabwo wapfa kuwita jenoside ahubwo
wanjimu cyose cyashobora gukuna abanyanda batekereza kuri ya kuri muri ya bujanye uko bahabaye n'abantu bose babukoze iyo niyo ntaka kagamarimo nari gufana Kagame Kagame wari kuvuga ngo ngo tumutumungu tukamuvangira ntabwo imvangira turi kumwigisha ukuri. None se Dr. Kambanda uvuga ute ko ibuka itavugira abacika cumi ahubwo ikorera leta ya Kigali ushingira kuki kugira ngo umucika cumi ubyumva nonaha wumve ibyo uvuga nonaha abe convinced ya niba amafaranga babona bo bari abayobozi batayibuka murebe no muntu watavuga ko yakite ku genocide yakite ku cumi murebe ugende mu cyaro mu barebe barabona barasezana barasaba njyewe nawe uzi ukuri mu gihe nabaga mu Rwanda najyanaga umukire hariya kanguma ngoma ariya ngoma hari nagiye ikigo cy'abana b'imfubyi najyanaga y'ibikoresho najyaga kubasura urabyumva abantu barasezana abantu bo hasi bikwa ko bakise ku cyuma nabiyumvira abanyarwanda ati urwango abantu bafite bazira ko leta ikiyabo kishe ku cyuma igatoteza abandi abariyo abashyize ku cyuma ntibakeya bari kubona inyungu Kagame abona amafaranga menshi muri iriya proje ya jenoside ariko ntawagira kuri bariya bantu bo hasi sasa buriya bakizibishyirahamwe ahanene ireba enda yabo nibintu bakeze kuri Kagame nayo mpamvu Kagame abatanika ariko mu by'ukuri barababesha niba mutari no mu Rwanda mugende mu Rwanda murebe umuntu wo hasi wagize ubika kunageze ku icumu uretse kumukoresha muri statistike no kumujyana mu nama agasinya ipapuro nta buye yunguse nitume nayo n'ibiriya miyo bakaboneka y'abatutsi mugende murebe abatutsi babakene njyewe wari umwana bakonze hariya kuri kimu minisitiri of management nikishaga nijye watanze amafaranga yo kugenda kumushingura uwo mwana we twagiye mu Mutara abantu barafeza nijye watanze n'amafaranga ubazabanyishyuwe yo kubaka emva iwabo umutasi ndahazi neza ubundi bikinda bizi neza abantu b'abatutsi ntabwo bivuze ko babayeho neza leta irabikoresha nk'agakingirizo barabashaka. None se Dr. Charles Kambanda mu buryo bw'amategeko iriya documentary yagaragaje facts yuko Perezida Kagame ariwe wumvise Jeno Kayumba yavuze yuko Perezida Kagame yatanze amabwiriza yo kurasa indege ya Perezida Habyarimana biba nko gufata umwambi w'ikibi tugaca ukawushyira mu byatsi ukawucana ukawushyira mu byatsi byumye ngo bigomba gucya birumvikana ko hari amakimbirane mu gihugu mu gihe cy'imyaka ine cyane cyane yashingiye ku moko aho abahutu bari ku butegetsi bavugaga yuko abatutsi bateye baje kuwambura ubutegetsi bayiba n'inzango zitandukanye mu gihugu. Nanone muri iyo context hari abasirikare benshi kuri radiyo Nyabutatu baje batanga ubuhamya bagaragaza amazina menshi y'abasirikare b'Inkotanyi nanjye ubwanjye natanzeho ubuhamya batandukanye kuko nanjye nabaye muri izo ngabo bagiye bafatanya n'interahamwe bacengeye mu ntera boherejwe officially na Perezida Kagame bakajya kwica abatutsi bari mu gihugu bataretse n'abahutu bari mu gihugu ariko bafatanyije n'interahamwe cyane cyane. Iki kintu wakivugaho iki mu buryo bujyanye n'umwuga wawe ujyanye n'amategeko? Sasa abantu bashaka kubibaza kuko ni abashaka abantu bakiyumva kubera ni ukuri kubirebana n'ibi bintu byenera hamwe sinzite njyewe kuri kukurikirana hari ikibazo cyo kuba tuwa documentary y'ibintu byose amafoto yose yafashwe muri iki gihe udufasha muri Pentagon kubikurikira aratubuya neza ngo muzumirwa muzabona n'interahamwe zambaye biriya ibitenge ziva hariya akorera inteko zirimo kubimodoka bishaje bya fpr yakoreshaga bimanuka bamanuka bambaye izo myenda yonyine ariko ntabarabiduwa turacyarwana kutaduwa aya mafoto yose ariko cyane yose
Ndagira ngo ngushimire bwana Professor Dr. Charles Kambanda umunyamategeko akaba n'umwarimu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'umwavoka. Turabashimiye mwese rero abahisemo kumva radio Inyabutatu uyu munsi. Tumenyesha ko radio Inyabutatu yumvikana mu Rwanda kuri shortwave ku murongo wa 17 500 kHz muri bande ya 16, ikaba yumvikana guhera saa 10:00 kugeza saa moya z'ikigoroba buri kuwa gatandatu. Mugire umugoroba mwiza, mugire Imana. Mais on la retrouvait par les pieds. Y'a pas d'aide, pas facile, mes amis. Cerveau, ceinture, son gabéré. Sur le champ, on a perdu pas mal d'amis. Son gabéré, son gabéré. Son gabéré, son gabéré, son gabéré. Son gabéré, colonie, son gabéré. Son gabéré, capitaine, son gabéré. C'est la survie de mon peuple, son gabéré.